Yanaketse ko ari Kadafi. Nanjye naketse ko ari Kadafi bavugaga kabisa. Kuko njyewe I Muhanga niho hantu ntafite abana. Mbafite ahantu henshi mu gihugu ariko I Muhanga wagize isabukuru y'amavuko. Umunsi nk'uriya kuri wowe ubusobanuye iki? Shano naho bigeze nsigaye ngiramo n'ubwoba mani. Ndi gusatira imyaka myinshi cyane kabisa. Oya. Nakusigaye ushira nkavuga na seka intego nayo narihaye mbona zitagezwe. Ntabwo ziri kugera. Ibi ni iki? Se ni myinshi roko uziko nyemamo n'ukiri mutoya oya irimo irimo ah happy to you happy birthday to you mu mako kameza sha ibintu bambona ye kada ye jemari bintu nize nago byo byari bimubyo mosiyo ziramfasha buri arega ukuri ukuri kwa nyako ntaga ari ntuza ago ariko no tuza kuvuga hano uri umuntu ashobora kuzana akavuga ibintu ariko we iyi ari wenyine ari mu rugo babafana ntaba hari nta comment ziri kuza zikubwira ati yo waragowe yaki wenda akaba ari nazo zigushuka we yuri wenyine uryamye uri mu nzu ubu wabaye umuntu wa nyawe wibwiza ukuri kazi nagiyemo nakoze utuze twinshi ariko ngiye mu kazi ko gusobanura niko kamfashije ibintu byinshi kanyingurira amarembo ibintu nk'ibyo urumva rero nakazi nashatse kujyamo nkirangiza secondaire umwe mu basobanuzi bakuru bari baharanca intege ambwira ko bitashoboka ibyo bintu nabayanga giye kubirukana nagiye mbikubwira bita nkavamo njye gukorera abantu urumva yanyerereje imyaka igera nko muri ine none kandi icyo gihe nibwo harimo nibiceri byari biryoshye ngo icyo gihe nawe uwo muntu yari umusobanuzi nubarahari noneho akorera inyamirambo ago eh noneho nza kwihurira n'umuntu bita yakuza ahantu mu gatsata turi kwiganirira umutipe bari baziranye aramubwira ati sikwiye umutipe turi kumwe yigeze gushaka gukora ibintu byo gusobanura wa gukora nirigeze kubigerageza nkora udufilime nka dutanu yakuza duhuye gutyo yitambwira ati nta nibintu byinshi yambwiye ijambo rimwe ambwiye ati nuri se kutagisobanura se mubwira ukuntu byagenze arambwira ati reka reka barakubeshye ibyo ntabwo bishoboka ati uzaze mu rugo mfite studio nimba we wumva ufite imyuka nta nabimusabye gutyo wakomeza bimbwira ati nimba wumva ufite imyuka uzaze wicare muri studio usobanure ndavuga ati uyu mutipe ze ko numva ahubwo ari kumbwira inkuru itandukanye kandi nawe barambwira ko ahubwo bagiye kumukura mu kazi ndabyuka njyayo umutipe kabisa kanyesitera ibyuma akambwira ati we kora uri kodinge ujye ukora bipfuye ndibona numva ugeze ku rwego wumva nawe wifitiye icyizere ko filime yawe wumva ikoze neza tuzazisohora urumva uwo muntu rero niwe watumye nza muri aka kazi ubundi sinari gukazamo The Choice Live garutse rero muri studio nkuko nawe babwiraga ko dufite undi mutumirwa nawe umaze kugera muri studio ariko mwamubonye ngo aba kameramani banjye ari ukuntu bayicishijeho muhita mumubona ubu ngubu kubabwira ngo ibiki n'ibiki n'ibiki noneho satani ni mubi koko ibintu nari ngiye kubakorera ubundi nari ngiye kubabwira n'uyu muraperi yari yakoze ibintu muri Camp Kigali none bakwakiriye undi we kubaza kubibona ikaze none muri studio Rock Kimomo yabana sante sana maman injye nsanga uri kwivugisha utuntu tw'uduswayiri wumvishe ukuntu ndabibagamo gakeya mpita nkumfirima koko nta mwesiko rutazi igiswayiri kirazira abasukuranze ingize umumeni nta mwesiko rubutazi igiswayiri uzarebe nk'abarara b'inyamirambo bose na gaswayiri kose baba bakanyorosha uzarebe nka nzeye imana gaswayiri anyorosha Rakimani ni umusaza ni umutaramu ariko ntabwo ari umwesikoro Rakimani Raki ni umwana mwiza ni fresh Raki ni umuntu wa fresh kabisa kandi nawe urakizi igiswayire ruga ya swayiri nazungumuza kabisa nazungumuza unazungumuza sana uri kisomea wapi shureni rokara akazi wamwumvishe ubona kuvuga ngo nawe uri umwesikoro ntabwo kaburamo aka breakfast na ranch na dinner nago abiri utesikorokamo gake birangiye tubonye umuntu wo mu gatsata iri joro nta makuru yo mu gatsata mukeneye nta makuru mwahishwe mu gatsata mushaka kumenya hari utuntu nahahishe ariko se yari wowe bavugaga cyangwa ni Irene shamenya ari Irene njye ntabwo nabashije gusobanukirwa
nirene nawe niko una Kadafi nuwe muhanga nuwe gitaramo Kadafi numuye gitaramo buri nyamara message yarayo message yarayo yena cyetse kari Kadafi nyangiracyetse kari Kadafi bavuga kabisa kuko gye imuhanga niho hano ntafite abana mbafite ahantu henshi mu gihugu ariko imuhanga uzufashwa ko ari Kadafi bavugaga bize bite se pite ni fresh rock meze neza se ndashimira imana biragenda namawe cyane amawe ejo bundi wagize isabukuru y'amavuko eh ni ninjoro rya isahubwo ejo eh ninjoro wagize isabukuru y'amavuko umunsi nkuriya kuri wowe ubusobanuye iki shano naho bigeze nsigaye ngiramo n'ubwoba mane ndi gusatira imyaka myinshi cyane kabisa oya nakusigaye ushira nkavuga na seke intego nayo narihaye mbona zitagezwe ntabwo ziri kugera iki se ni myinshi rock uziko nyema mbona ukiri mutoya oya irimo irimo happy birthday to you happy birthday to you mu mako kameza sha ibintu mba mbona ye kada Mosi yo ziramfasha Niko Nibyo ngibyo nkoze None se turakeneye icyuma ariko kugira ngo icyuma baraje bakituzanire reka babanze batuzanire na kameza ntacyo mereza ko ngako Surprise gone wrong Surprise gone wrong yakwafashe mana gasafuriya kacu tugasiga amarangi yagiye neza kabisa urabona ko na keke iri urabona ko irimo irasa n'imyenda wambaye bavdero ko ikimo yakoze mose yo ziramfasha uranarize se mani nawe mbaye tushe n'ukuri kiriya gitwege gisobanuye byinshi ko mose yo ziramfasha umutwe w'inkuru urabonetse rokabonye keka abonye kadafarishije roka ikibazo abantu bagira ngo ni ubundi buryo akurijije bagira ngo ni ubundi buryo akurishijemo ya twari tukirimo tuvuga kubijyanye n'umunsi nkuri ikintu busobanuye ku buzima bwawe ubundi rero iyo ku munsi w'isabukuru ubundi ikintu ntekereza hanini hanini habarimo n'amashimwe nyine mvuga nti undi mwaka ndawuhiritse ano numba mfite abajama banje benshi bagiye bapfa muri uyu mwaka abashuti b'incuti zawe abantu nyine bagenda bapfa yibonye rero kubisa undi mwaka uravuga ati hari byinshi nyine buri umuntu abakwiye guhindura gakora nyine iyo mpamvu abakiriho gabatereka ngira ibindi nkusora ariko biba bishimishije ariko noneho akabamo nakantu k'ubwoba umusa kubona ndi gusaza mani ugize nkinga ese umuhungu uvuga imyaka umuhungu uvuga imyaka ako nagiye kada ntabwo ari muri make uri kurenga mingo ariko abantu bavuga ngo ndungu yuko ngo nduta oya se nukuri ko imana oya pita wapi uziko niga muri tronco me nakundaga ibiganiro bya imana kwisango none se nge sinakoraga niga eh ariko nibyo birashoboka nka buriya ntura na David Nkomani David Nko kubera igenera aramwumviye uzigiye twamwumviye ko indirimbo za badoga kera cyane eh twamenyenye nka Demir Kenze rero Demir Seze njye kumureba mbwiye ngo njye kumureba nzi ngo ngiye kureba igisaza mvuga tuyu musaza wakoze kera niga za kiniki nsanga n'umupeti mani kumbe abana batangiye gukora biga mani ku buryo se naruya ruhara rwavumbutse karakabaratas Devin ni Phil Peter none warangica Devin imbaraga proje ufite yaragasiba ntabwo ndaza kumukira ku buryo narwo rwavumbutse urumva tuba twaratangiye ibintu tukiri batoya bakagira ngo murakuze bakagira ngo turakuze kumbe tubwire kada ngo ingwa nyete yasanze ari wowe w'imuhanga n'abana bahishe imuhanga Nore semani keke sinago tuyirya. Iyi keke turaza kuyirya. Muwe mudushakira icyo. Turashaka kurya mana bashonje bareba. Ariko nanone. Akaba bahungu baba. Nanga kurya bashonje bareba. Mbwira kada. Roki ni umuntu ukikuri wowe. Wiyegereza kamikoro. Okay, kuri njyewe rero ukuntu nabivuga. Ubu tugiye kuvuga ibintu biri serious.
Oya ntago ari ngombwe bose byose nitegeka. Iyeze kadafa baseria sinziriye gusa. Iyeze kubona urimo kuvuga yibutsa ko kano barakubasaba yakubaje gukira. Kubajije ngo ni ikihe kintu kibikiryo sinzi kuri cyo zo kikubajije. Wese ko ibintu bibi byose sinzi kuri cyo zo witusubiza. Witusubiza ubusambanye. Bari bakubajije bwiki. Aya simba mbyibuka ngiye urumba mvuga n'ibyinshi. Shamba navuze kabisa. Bavuze. Umuntu kiyubuka atwandikira twibutse. Tubwire ro ki ni umuntu wavuze iki kuri wowe ni umuntu iki mufata gute? Eh kuno mufata rero kuno bimeze wenda kuko ari kuri televiziyo iri kuri chaine za kina ki wenda twavugisha mu kuri gake bitandukanye n'ibyo kuri za YouTube. Ari boro wenda nigeze kubona ivuga ngo mu buzima bagabo ni batatu bundi. Umugabo ukubyara byanga bikunza abari umugabo. Iswa. Undi mugabo wa kabiri ni umugabo nyine wo kwereka inzira y'ubuzima akagubwira ati dukore gutya duhige ibiceri wagera gutya bagacamo nyine bihoraho pana ba umuntu uvuga ati akagufera nk'umunsi umwe bimwe byawe wenda cyane abandi kizavamo ariko kandi afite ishaza abanyagitaramo urumva uwo mugabo wa kabiri rero urumva ngiye kuri nge navuga ka riroke umugabo wa gatatu rero buranga bari wowe bari wowe ubwawe uvuga ati nemeye guhinduka nemeye kuba na maintaining a discipline yanje akora nkati gita sincika intege tugakomeza tugahiga bikagenda fresh nyine nawe ukabigumamo tu abagabo batatu rero nabo ngabo urumva wa mbere bari viye wa kabiri n'uyu wa gatatu ninge uko mufata ubwo wese ubyumva ruki mwamenyanye ryari ni nka 2017 2017 byagenze gute mumenyana byagenze gute tumenyana ukuntu byagenze twahujwe na Rafati Kaboy yes okay nabanje gukorera muri North West Music sinzi nimba urayizi ko byanga bikunze ndomo yabagamo ba mukadafu mukadafu ni iki ariko nyine ndi umufotografe naniga byari insazi nyine niga gepfiri ubutare nkajyanza no gufotora muri weekend Kigali uriganye na babo babu harya yarize kugiye mpamvu bitumye ntavuga babu narimbajije uwo ari we bitaza kuba birebire babu ji twavuga bitaza kuba birebire bize bituma mwihorera kabisa ariko naye rewe uzi ko cyakora nuko bagiye ngo nugukabye uzi ko naye njya mbimusereza njya mubwira ni mabono mbeye Uzamubazeho sinzi ukuntu bihurira yeye. Oya nako nago nanjye ari abantu babimbwa bwase mari biseri warize koko. Babibwira wose? Oya nawe hari umuntu benshi kabisa. Babibwira wowe? Yo bwase mari. Uteretse kubeshyira kanzu nago wahise ufata umunsi umwe ukayanga. Na do wowe uri muntu igani ko nanjye njya mubwira. Njya mubwira ni buriya nagaraga photoshop. Nahita nibuka ukuntu bane. Byari insazi. Wumva nyine. Wibutare ufotora. Byari insazi nyine umuntu abahiga abantu wenda bihuye bo baba babizi cyane nabaga ndiyo nk'umufotografe urenze ariko ngiye mu by'ukuri mbona nta kintu na kimwe ndenzeho kubiraka byose bibyefira n'ibyo babikoraga ihuye muri kaminuza n'ibyo bifotora ibintu byinshi ariko nkabona ntari gufata neza ntari inaha nyine wowe urabizi muri mu bantu bagiye bandwanaho akubwira nitwakora gutya utuntu nkora twa fresh wo foto video kajya mu mashanse nyine wowe ubizi cyane mu kizavu kikanga kuvamo ako kizavu munaje kizavu mu nzakubwira umva no stress rero nje na twa naramukoreraga gutya n'iki mbafotora nkajya mubwira rero umusani wawe kuko yari umusani uri up man utrending cyane kabisa bimwe bavuga ngo yagowe inza viral yarari viral kabisa yarari viral navuga rero umusani wawe kuko ari viral niki ari ubindi bintu twajya dukora akaba viral cyane kurushaho urumva abantu baramwumva kuri filime Rukini wamutambutsagaho urebye naho yarazwe cyane ku maradio ntimwamukinaga ku ma TV naho ni gake ariko kuri filime kabisa umuntu bita mukadafu umuntu bita generous for four mirabyo warren
niho batrendingaga cyane baraje bafata viral ewana n'abasani bakomeye ubwo babatera ubwo ndamwe ariko n'ukundi twabikora no bikarenga cyane uri musana ugomba kuba fiti ifoto yakoze ifoto ewana yana n'imbuga yahatwitse n'iki byose n'ubu video aha bijya ibintu byose ati fresh turakora rwano stress no umuntu w'umugabo cyane wanadanje nemera kabisa no muri ino industry nubwo atakibamo cyane turakora bigenda fresh ubwo kaboy niho twahuriye kaboy arambiye ati rero natwe ari amashoti badukora iyo gasobanuye live umuntu aratuzenguruka ndamubwira ndi rero mana uzabansabire uzansabire nka Rocky ubwurumva na ba junior nyine ndi baragendanaga na ba Sankara nanje naza nk'abafotora tugakora nyine bikagenda fresh ubwo Rocky nyine yese mwumvira arambiye ati umupeti ntacyo uzambwira ze turebe ibyari byo bwa mbere nyine ifoto ya mbere yafotoye si konfirmira avuga ati uyu muntu naba bamuzogeye bicaga akazi taraza we wabivuze sinjye ubivuze rero wabivuze bamuzogeye bicaga akazi urumva urugendo naho rwatangirire rero ntabwo ubundi nyine urugendo nago rutangirira nibyo nakubwiraga ngo wa mugabo wa kabiri ntuzi nkawe twa twarakoranye tukanazenguruka mu ntara hano henshi ariko nyine tukava mu ntara tukomeza nanjye nkomeza rero wa mugabo akabiriwe nago turangiza ngo ukomeze muzawe nakomeze muze ahubwo none umwita ewana muba muri kumwe cyane uretse nibyo by'amafoto akazamo na business akazamo n'ibindi bintu byinshi cyane kuva icyo giye kugeza aka kanya n'igihe ntazi kabisa nuko bimeze Rocky ni umuntu ukomeye kuri wowe Rocky rero turimo turizisa isabukuru ye y'amavuko ariko buriya hari ikintu ushobora kuba wowe urabuze ahantu hera ukimubwira cyangwa utarabona umwanya wa nyawo ngo ukimurabure ukaba wumva ko si icyo kintu nakimubwirira mu isi hakoye no ikadafavuze icyo yari yara ariko YouTube isigaye yaragutwa ibintu byose bibonamo tayitu ni titire ma akintu yaramaze imyaka icumi yaramuhisha kintu kadafabwiye ikintu reka YouTube muyirwanire urumva isigaye yarabatwaye buri gihe cyose uri kukibonamo umutwe w'inkuru umutwe ari yawe yitwa kagoroba ntago ari yanjye ni iriya ni shene ya kabiri ya gatatu kuko muri Rocky Entertainment tumaze kugira shene eshatu za YouTube hari Rocky Entertainment akaba na Rocky Kimomo News cyangwa Rocky Kimomo News Daily ibintu byo muri genge akaba n'akagoroba TV kandi ubona ko ibintu bicaho byose biratandukanye urumva twebwe ukuntu twisanze turimo abantu benshi turi intiti tukabinjiji Nakindi wibagiwe. Terura gakombe kawe. Nakindi wibagiwe. Umva ibyo bintu rero abantu nibyo gusa oya nibyinshi ari nibyo tutavugira kuri televiziyo bazasome etero kwepo na gakombe azanye muri niti urumva ibintu waraye unkoreye nasunnye ibyo bintu rero byose ntabwo wabitambukiriza ahantu hamwe ari ukuntu abantu baba bashaka kukubona kuvuga ati abantu b'intiti muze kuri Rocky Entertainment channel tujye tuba ibintu by'ubwenge bya bintu muzi ko tutazi tugwanarize iyobokamana ibintu bya kera amateka ibintu bya danje mutanazi hakaba niyo Rocky Kimomo updates za buri munsi utuntu kose dutwitse mu Rwanda n'agakikabaye hirya muri East Africa utuntu nyine tutatunyaruka nyine bidasaba narize cyane agahita haza none n'akagoro ha handi none nyine ubundi akagoro ubundi nyine imagine kwa kundi ku mugoroba n'uburangije akazi ere guko tukubona mu gasuti n'agashati si kuhora hari ukuntu buri no muri karitsiye ukaba kwicara kuri butiki ukanywa niyo byeri witerera stories zisanzwe n'abantu biraho nyine ariko ntusinde oya niyo wanasinda ntare kibi no gusinda ugatwara rumva ibyo bintu byose rano bagomba kubibona ariko rase ujye usinda ujye usinda yego bari umuntu usinda ubwo bamwita iki bamwita wo umusinzi ubwo uri umusinzi ntago bivuze ngo wenda ndi umusinzi kuko ntahora nasinze ariko njya mba we mwatwe twese ariko Rocky ntago ajya asinda ujye usinda Rocky
Gino ni umukobanyi. Kandi uri mu ADP. Ago kaba ntarakizwa ariko nigeze gusoma ho ndandasinda. Ariko warakijijwe. Narakijijwe ariko ntibi bitavuze ko ntajyanwa kafimbo, njye nyuzamo nkanwa kuri kafimbo. Kafimbo urakanwa. Aho ni fresh cyane. Izere kudasinda. Ubwo ngubwo ntangiye gukeka ibintu byo gusinze hano ko muri abasinze. Yakoze ko muri nabyo ntibyabura ariko ye erega buriya waruki dusobanurira kuri cano cano ebyiri hari njyari umugabo mani mfata nk'icyitegererezo wadanje ku isi akaba na perezida wacu n'ujye uvuga ngo dusabane tunywe inzoga ariko nibigera ku kazi ariko nibigera ku kazi nibigera mu kazi full stop eh urumva yaravuze ngo dusabane tunywe inzoga navuze ngo dusabane tunywe amazi cyangwa tunywe ji impamvu narabivuga narindi kuvuga iby'ubusinzi ejo bundi nyine ejo bundi papa cyangwa yabanditseho text urumva avuga ngo mwirirwa mu mayoga n'ibiki n'ibiki yavuga ukuntu cano ye bayijyanye none ubwo ngubwo n'impamvu nanabyibutse n'ukuntu wari uri musobanurizo cano ukuntu zikora buri mu uvuga ibintu bibaho iya gatatu rero ya mwana afunze ntago urayivuga rokagize isoni bwa mbere mu mwana afunze pro max kandi nko kugereranya indege na cotex ariko tujye twicara tunaseke man n'ikintu cyangwa papa cyangwa aratwika man imaze nk'ako kamboro ukuntu aba yagatekereje akantu k'ubu mwana afunze ibyo bintu urumva ko ahubwo ndumva wagira ngo ntago aba yatekereje ngo sibyo yabitekereje nabwenge burimo nabwenge burimo urumva ko ibyo bintu ni ibintu bivuga umuntu ahubutse biraho urumva ko nagutekereza kurimo uragutekereza kuba kurimo ejo bonera rwanyu rugamba hagati ya babu na Ndahiro Valens Papi ndimo nshaka kwiha gusobanura ibintu bya YouTube channel ya papa cyangwa yawe n'indirimbo zagiye njyewe uva ubushize niba tubwiye ko channel yawe bigeze kuyidemonetiza ntabwo se phone rengo bikwere cyano siri monetiza ahubwo se urutubwira ngo ntirabo monetiza mani bati wadutaye niko ahora bambwira ndi ngo yaba demone si taraba mone ubwo ngubwo araza kubarabira muri rusange urumva havuga ibintu byinshi cyane indirimbo za papa cyangwa ku byagenze gute kuri tuzari kuri cano yawe kandi njye naravuye hano tubivuzeho ko wagiye kubona kubona ziragiye nafite ibyo bintu twarabiganiriye none ugaruye ikibazo none ikibazo ndakigaruye ni fresh ariko aryo hasubiyo aya niko byagenze kuri ana kubwiye kabisa nta kindi nta yandi makuru ndamenye nta yandi makuru ubifiteho okay ndumva ari fresh cyane none se hari umuntu hano watwandikiye ikibazo aravuga ati papa cyangwa aramutse agusabye imbabazi wakongera ukamu managing yarazinsabye urumva wenda ntiyagusabye ko musubirana yarazinsabye naranamusubije ariko njyewe numva hane natari njye akwiye gusaba imbabazi akwiye kuzisaba nde akwiye kuzisaba abafana cyangwa se abamukurikira n'abankurikira bose we ababizi nyine warabizi ko njye nta mbabazi agomba kunsaba ariko buri gihe kizagera mwebwe zibasaba abafana n'abantu ababwira ibintu byose naho ngiye nta mbabazi numva kwiye kunsaba ubundi umuntu agusaba imbabazi iyo hari ikintu yagukoreye muri babiri ariko iyo hari ibintu iwe yagiye akabwira abantu cyangwa akababwira abantu ntibakwiye no gusubira imbere akababwira ati nyamara ngo burya byari bimeze uko mumbabarire kandi icyo gihe kizagera none se wowe igihe cy'ukuri aba ububona atari kuvugisha ukuri njyewe shawapi igihe kizagera babwize ukuri none se nk'ikintu bishobora kuba uyu mwaka nyuma y'imyaka itanu nyuma y'imyaka icumi cyangwa makumyabiri ariko igihe kizagera babwize ukuri kuko n'ubundi abantu benshi bazi ukuri cyane cyane abo mu ruganda rwacu nk'ikintu gikomeye abeshya abantu se ni iki ibintu byose mvugaho ntabwo ari byo
Na sheke ntagari ibintu byose avuga ntagari byo kuri nje ni wongera kuvuga kadafaisa agira ubwo bakoresha zabivuga ku macyango ni wongera kuvuga ngo ni bya sheke zabivuga igihe kizagera abwiza ukuri buri yarega ukuri ukuri kwa nyako ntagari ntuza ari kuno tuza kuvuga hano buri umuntu ashobora kuzana akavuga ibintu ariko we yari wenyine ari mu rugo babafana ntabahari nta comment ziri kuza zikubwira ati yo waragowe yaki wenda akabari nazo zigushuka we yuri wenyine uryamye uri mu nzu ubu wabaye umuntu wa nyawe wibwiza ukuri ubwa wibwiza ukuri buri umucamanza wa mbere ni umutima wacu umutima wawe ugiye kuryama urakubwira ngo ibyo nakoze nibyo byari bikwiye babafana badahari nta munyamakuru hari nta muntu n'umwe uri kukubwira ati kora ibi cyangwa ikora ibi yuri wenyine n'umutima ukubwiza ukuri sinshaka ko tunabitindaho wenda sinagombwa ko duhora tuvuga ibintu bimwe uyu munsi kugira ngo twari twibereye mu isabukuru y'amavuko wa mugani byaranashaje kugira ngo tunabireke wowe cyangwa abo mukorana hari ahantu mwaba muhuriye na YouTube channel ye yigeze kubura cyashya yarafunguye oya ntaho ahantu muhuriye nayo ubwo se nabanyishaka iki nta kintu na kimwe nabanyishakaho kandi abonye yaranagarutse ni byiza buriya YouTube y'umuntu ni ikintu cya fresh kuyibura rero nanjye ndayigira nyibuze byambabaza kandi ngira abantu rega banjye ngira abantu benshi ku buryo nejo mfunguye indi nabwira abantu ati twigire hano ntago ari ngombwa ngo ngiye gushaka kugenda kuri channel zimwe kandi channel y'umuntu iyo yayibuze ngira ngo urabizi bakubwira icyatumye uwayitwaye urabimenya uko byamera kose urabimenya barabikubwira rero nimba atarabibabwiye ubwo ntago ari nshya okay fresh sana twigarukire kuri wowe Eyi vuga ku isabukuru yawe y'amavuko mu bintu byose wavuze utari ibintu ngenda mpanga simbikore simbyuzuze cyangwa inzozi nkabona ntari kuzigeraho ni nk'igiki wumva gutekereza ko muri 2024 uzaba waragezeho ariko ukaba utarakigeraho ntago nakibabwira ariko n'ubundi umwaka nturarangira ariko nari narapanze ko itariki yo kuvuka mu kwa munani nzaba narakigezeho ariko umwaka utaba kwite n'uyu nturarangira neza ariko nyine ari ikibazo wanjye warangiye ariko nyine n'ubundi amaherezo y'inzira ni mu nzu tu uzashyigeraho kijyanye n'akazi cyangwa n'umuryango oya by'umuryango by'umuryango kandi oya ni ikijyanye n'ubuzima muri rusange tu ni ikijyanye n'ubuzima n'iterambere muri rusange none se iyi sabukuru y'amavuko yawe ibaye ntabwo ujya ufata nk'akanya wiherere ugere nk'ikintu utekereza uvuga uti nkwiye guhindura ibi n'ibi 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 cyangwa aba ari umunsi nk'undi usanzwe iki isabukuru yawe y'amavuko nta bintu bishya ujya utekerezaho nk'intego imigambi unikoresha akanama oya ndabikora urumva buri mugabo wese rega buriya abafite imishinga twese buriyo dutandukanye nibyo nakubwira guri wenyine wibwiza ukuri ukavuga ati ariko rero hakenewe ibi n'ibi nkwiye gukora ibi n'ibi nkwiye gukora ibi n'ibi intego zo ziba zihari ubu nta kintu wahigiye kuri isabukuru yawe nshya nta kintu wahigiye uvuga uti noneho ngiye gukora iki cyangwa ngiye guhindura iki uyu mwaka bwo munyitege kugasobanuye se cyangwa ni ibintu bishya uraza kwinjiramo oya ni ibi ni ukuvugurura ibisanzwe hanini n'ibindi bishya gahunda iracyakomeje igikwe cyo ntacyo gahunda rero ubu ngubu ukora gahunda se wowe wayitangije yari ko sinigeze nyivuga ngerega ntegereje kurongora nanjye nkabona kwirongorera ngerega nararongoye eyi ariko nta makuru mpa mufite oyaza ngerega nararongoye ako ninde nigeze kumva bivugara ngo pare yari sikaye tunahire ne wararongoye se cyangwa wararongowe tumeze baza mu mapare wembe ngurugu ariko uzi se Peter noneho mari maze kubibona ko nzakora ubukwe tu yego si nonaha aka amaherezo nzasha ni iki kibikweretse si ibimenyetso ni maze kubibona maze kubona ko uko byamera kose nzashaka habaye iki se nibihe bimenyetso se ko nabonye abantu babishegeye ngo mushake barashaka kumbona nakoze ubukwe kandi akaba aribo dukorera nzabibakorera uzabibakorera umukunzi se nturamubona oya nawe ndabona ariko
ndumva ngiye gutangira process zo kumushaka. Ose ko nta nagafata. Naho nani yagushaka rega si ngumwe. Mukagikora iyo ni karite yawe ya mbere barakwirahira ya kabiri ya kabiri kabiri nje ntago ndu umuntu ugoranye fifty ibiceri kabisa ntago wazambona ngo nagiye mu bandi bakobwa cy'abagore kiriko wenda byagushira Bishize nibwo wagenda. Okay, kwanze umunsi ntagara anniversary yawe tube turize kuri. Tuvuge kuri Rocky, tubwire karite za Rocky guze. Tubwire karite za Rocky zikada. Se hari izora. Tubwire karite za Rocky zihari. Nanjye se zatuma baza. Oya, apari z'abakobwa mu buzima busanzwe nyine byose muri rusange. Karite uzi kuri Rocky. Ni ya yindi n'ubundi. Dusambane. Do sabane tunywa inzoga ariko nibigere ubwo se nasiye ni ukuvuga iyo karite isobanuye neza ukuvuga kazi nyine ntabwo byumva se ni umuntu mushobora kubana mugasabana mugakira ibiki ariko mwagera ku kazi full stop ni cyo kintu uyu Rocky yanga mu bijyanye n'akazi ubwo ni ibintu byakwangiza akazi muri make okay kindi nanone umuntu namuntu kwisukunda ubuvuga buriya bubuga njye ngo nafa kivuga ubuvuga nyine ubuvuga ntabwo akunda ubuvuga biba bihagije ibyo wowe tubyumva rega ubuvuga buriya mvuze ngo iki niki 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 byaba biri birebire n'ikiganiro cyatinda ariko ubuvuga ntabwo nta kintu biba bitwaye ariko Rocky Nikiye kintu gikunda kukurakaza cyane mu kazi wangu umukozi ukora ibiki n'ibiki Nanga umukozi unyicira akazi nyine twapanze ibintu ntabyubahirize agatinda yabapeti nyine b'iminsi bafite mu kuntu bagera mu kazi nyine bakaregeza tu ugasanga inzoga n'abakobwa rukuntu bikibakurura cyane kandi wenda byakagize umwanya wabyo n'akazi kakagira wabyo ku mugani wa rya jambo Okay. Aho ni fresh sana. None se mu nzozi zawe uri kumva ni cyo kintu maze kugeraho wari warifuje kuzakora mbere yose. Ukavuga uti uyu munsi ndashimira Imana ko nakigezeho. Ni byinshi. Ni byinshi ibintu byinshi nagiye ntegura kuva naza muri kano kazi ibintu byinshi nagiye mpanga byagiye bisa nk'ibikundo kuno. Avuga nibyo nshaka ni ibi nkabona birakunze. Imana nyine ikabiha umugisha wajya mu kintu watepanga kugikora kikagenda neza ku buryo utari butubwiremo na kimwe napanze gukora gasobanuye bigenda neza mpanga uburyo kinajya nkabyaza umusaruro usa nkunyuze nabyo birakunda bega twakunda utegura imigambi yose ukabona Imana iri kuyiha umugisha utuntu twinshi nyine nagiye mpanga hari uko nyine hari amaproje menshi twese urabizi tugira imishinga myinshi hari ibyo ushobora mu bikanga ibyo ujya mu bikanga ariko ibyinshi nyine hari n'ibyanga wenda ubona ari nk'Imana ikubwiye ati biriya ari kamera nk'ari kuyoboye mu bindi ati biriya wapa ariko ibintu byinshi nagiye mpanga byagiye bisa nk'ibikundamo
ninde muntu washimira washyize itafari rikomeye kuruta abandi ku buzima bwawe ku buzima bwanjye muri rusange kari benshi ni benshi byatari ubwo mbere na mbere habanza mu rugo burarega akanyabupfura gake tuba tugisigaranye naho komoka no mu rugo gake nibo bantu banza gushimira nyine gatuma witwara neza aho bikwiye ufite ababyeyi bombe oya se kada kakaye ikikoko akakanya dupfuye ariko gobi chikata jamba boze gwikikata umwana w'imuhangara nje ngo ntaki aragize ikirinde umwana w'imuhangara twikomereze rat eh rikumva naye ndi kukubaza niba ufite ababyeyi bombi sigaranye umwe se cyangwa nta numwe sha bose wapi ndi mfubyirera y'umusaza umusaza ba ariko umwana w'umugabo ntabwo uri mfubyi pore sana kabisa ababyeyi baba babuze ungana gute ndi mukuru nzi ubwenge cyane ufite nk'imyaka ingahe gusa ndabyibuka oya wingora mani wingora udatuma ndira kandi n'ubundi mukanya warize urumva rero ubwo icya mbere ni mu rugo icya kabiri sobo rinikira wa kabiri buriya mu kazi nagiyemo umuntu nanone wangiriye akamaro urumva akazi nagiyemo nakoze utuzi twinshi ariko ngiye mu kazi ko gusobanura niko kamfashije ibintu byinshi kankingurira amarembo ibintu nk'ibyo urumva rero nakazi nashatse kujyamo nkirangiza secondaire umwe mu basobanuzi bakuru bari baharanci intege ambwira ko bitashoboka ibyo bintu nabayangagiye kubirukana nagiye mbikubwira mita nkavamo njye gukorera abantu urumva yankerereje imyaka igera nko muri ine none kandi icyo gihe nibwo arimo nibiceri byari biryoshye ngo icyo gihe nawe uwo muntu yari umusobanuzi nubu arahari noneho akorera inyamirambo ntago noneho nza kwihurira n'umuntu bita yakuza ahantu mu gatsata turi kwiganirira umutipe bari baziranye aramubwira ati uzi ko uyu mutipe turi kumwe yigeze gushaka gukora ibintu byo gusobanura wa kuko nari nigeze kubigerageza nkora nk'udufilimi nka dutanu yakuza duhuye gutyo ahita ambwira ati nta n'ibintu byinshi yambwiye ijambo rimwe ambwira ati none se utagisobanura se mubwira ukuntu byagenze arambwira ati reka reka barakubeshye ibyo ntabwo bishoboka tuzaze mu rugo mfite studio nimba we wumva ufite imyuka nta nabimusabye gutyo wakomeza bimbwira ati nimba wumva ufite imyuka uzaze wicare muri studio usobanure ndavuga tuyu mutipeze ko numva ahubwo ari kumbwira inkuru itandukanye kandi nawe barambwira ko ahubwo bagiye kumukura mu kazi ndabyuka njyayo umutipe kabisa akanyesitara ibyuma akambwira ati we kora urikodinge ujye ukora ibipfuye ndibona numva ugeze ku rwego wumva nawe wifitiye icyizere ko filime yawe wumva ikoze neza tuzazisohora urumva uwo muntu rero niwe watumye nza muri aka kazi ubundi sinari gukazamo yakuze bihita binihuta cyane nyine ntabwo nigeze ntinda nyine nkiza mu gasobanuro bahise babikunda kuri seri ya mbere bahise batangira kumpa ibice urumva nawe ni umuntu nshimira nyine wamfashije kuko agasobanuye nagiyemo niko kagiye gakingura n'izindi nzira urumva rero nk'uwo muntu aba ari igihe nzamwitura nimpuguka usibye gusobanura akandi kazi wakoze mbere yo gusobanura ntakahe nakoze muri beka wakoze muri banki nakoze muri beka niga mu wa gatandatu secondaire ariko twarabeshye ko twiga muri kaminuza turi gusoza muri inesi y'i Musanze cyaha cyarashaje ari ibyaha mani bisaza hari ibyaha bisaza wabeshye ko wiga muri kaminuza uri gusoza kugira ngo ubone akazi muri bakoraga kuri gishese kuko twakoze interiviyu n'abanyeshuri bo muri inesi twe dutorotse ikigo kandi turabakorana nyine njye n'umuji wanjye kwa kwiyaminiya kw'abarara umwongerezo wari uhari aravuga ati ngiye baraba genda twihigira ibiceri nako nakoranye na Oxford mvuyemo muri Beka
nako abantu muri Oxford no bankuye muri Beka umushara wari muke umuntu aje kuri banke mukubitaga service keza mbaza ibintu mukubitaga service nyine mu nyakenye ewa nahita mbwira ati ngwino dusangira kana ariko tuba tugiye kwisangirira kantu ahita mbwira ati ubura narenze twa twabuze umuntu yaminiya nkawe kabisa nge n'abanyakenye bose twazanye muri Oxford ngwino tugukubita akazi kazajya kaguhemba amafaranga menshi ku munsi ngombwa ko bahita birukana umwarimu wa Minedike yari yohereje bahita abanamo nikoranira n'abakozi n'abantu muri Oxford gutyo iminsi nayo iragenda iricuma nza gukora kuri reception ya hotel inyuma gukora kuri reception ya hotel hotel iyi hotel yo mu mujyi nyine itwika mu Rwanda irenze ashaka kwamamaza ariko zimwe muri za hotel zibikomerezwa zirenze ikomeye cyane ka reception nyine nsikama abantu kuri kaga service eh hotel ariko ya fresh eh rero kuri yo bakoraga booking z'abantu n'iki n'iki eh byose no kubakira ko abantu bakora kuri reception ngo bakora utudeal twinshi ntago twabura twinshi cyane ariko hari kera ntago n'ubu twabura mane oya ntabyo ubu ngubu biri mu mucyo byose wari kicada aho rero ni naho navaga kuri reception nkajya gukora filime hari igihe nararaga nakoze nka shift y'ijoro nkabyuka nkahita mfata nka ma espresso nka tatu nkahita nyanywera icyarimwe nta kuryama nkahita njya muri studio muri icyo gitondo gukora filime nimugoroba nkahita ngaruka ku kazi gutyo gutyo mbona bigiye bifata rero bifata akazi kabo nza kubabwira ati mukigumanire ndabona hanze babikunze urigendera agasobanuka bakagukuye muri office gutyo turimo turagana ku musozo rero kada karame ni ikihe kintu uzi kuri roke utekereza ko abandi bantu bataza abo bantu ntabwo ari ngombwa ngo bakimenye n'ubundi ariko se oya cyiza apa ni kibi oya ntabwo ari cyiza nta kintu cyiza umuzi oya ibyiza mani byose ariko hari ibintu mpamutagura hari ibitarengarido bitagomba kurengarido okay ngaho tubwire ikintu umwifuriza rero mu buzima bwe ikintu umwifuriza kizishobora kuzakwangiza imibereho akazi iki iyo byabwenge byatuma uva mu kazi ukaraburiza gatuma urongo ubuzima nicyo kintu ubundi bakwifuriza umuntu wawe kabisa buzira umuzi ni ikihe kintu uza akunda cyane ku buryo ubonye amafaranga wakimugurira imbere ya arena se sizere tujye kugira imbere ya stade imbere ya stade amahoro sizere ducara ku cyuma kuri ATM n'amafaranga okay ni cyo kintu wamwifuriza kureka kureka aho memuki Biriya byo ntago bishoboka nabibonye mbibabaye igihe yigeze kumara amasaha menshi yigeze kumara aryamye n'inkangahe kada menshi nakurikiranye wowe ukavuga ati yigeze kuryama nk'uyu munsi abyuka cyakoze amamana ajya aryama akageza nko mu masaha atanu kandi uri nta muje n'ugomba kuryama ngo abaye aryamiriye abaye aryamiriye bro twese tujya turyama kare ka Kigali nturyama buri se burinjiza amasaha atanu urumva wishe ibintu byinshi kabisa nibura amasaha abiri atatu wakabije ukabura byutse dusubira guhiga niwe ukunda kuryama cyane muri genge ewana kabisa ni ku isi ni ku isi roki amasaha menshi wigeze kuryama nangaha akurikiranye oya genda aryama nyine cyane ryama amasaha menshi nyine kuva kera ariko noneho kuko noneho Imana yarabimfashije irankorera ndanikorera nyine ku buryo nta muntu mbyutsa ariko ndaryama nyine cyane ku buryo ushobora no kumbyutsa umbwira ati
dufite deal wa mukira amafaranga aremeye ngo inuje kuyafata ya narakubwira ari nongera kunkomangira turaserera nkiryamera kandi ari kukubwira ibicere ari amafaranga kandi menshi nanakerenye wenda mbaba uruko byigeze kumbaho kera kera ari ibintu byabagaho na gastora ariko akunuvie ya yivira ku kazi yabumva naniwe agahita wenda yirambika bagitetse byashaka kuvuga twenda katumwe byutse nigeze kumukomanya mwana papa byuka urye byahiye ahita nkubita igishyamba ati ngo bitotse nibigeranwa n'ibiryo wacyara ico gi nese mbona kubitotse nibiryo tabigereranye bitotse babirenze cyane reka rero dusoze iminota yagiye ikibazo cy'anyuma nabaza Rocky ninde muntu iyo biza gukunda wari kuba uri kumwe nawe mu gasangira isabukuru y'amavuko wari kwifuza kuba uri kumwe nawe iyo bihari bishoboka cyakora umukecuru nk'umukecuru yaza kuba kiriho byari kuba refresh akareba ukuntu umuhungu wasigaye anatwika cyakoze akareba ukuntu usigaye utwika ubu none agatwiko kandi ukuntu nabaye n'inyangamugayo n'abyakabibona kera ntabwo ari inyangamugayo aya iyo kiri muto ubukubaganoze rero ko rudufuti bakubujije batazi kushobora kuba umuntu muzima nyine w'umugabo abantu bizera yuko ngo abitabye imana baba ari ahantu batureba oya nibyo ni ibinyoma iyo ni confidence kugira nyine umutima yabira ntabwo bishoboka nyine reka twitahire Rocky wakoze cyane rero komeza uryoherwe isabukuru yawe y'amavuko ubwo tugucisha aho hantu rero tukugurire naga na kaka iyi keke ariko tujye kuyisangira na babarara mani iyi hari abantu tuyishyira babugenewe ubundi keke nta muntu ngo yirye ikindi rero ubwo ugomba gushaka umugore ko super manager ubwo aherukana yatubwiye yuko ngo igitanda ngo ntago ari imva niyo umuntu aryamamo wenyine igitanda ntago ari imva se super mario umuntu gacu byabaye gutyo ashaka umugore ahubutse ngo bamushutse ngo ibyumuntu mwarya mane ngo babiri babisangira bagahaga ashaka umugore none ndorere ibyamubaye yarababajwe n'ibiryo se nibyo byamutera kugoba none umuntu ahita kubwira akantu kakakumotiva ngo gushaka umugore nabirenze mane ibyumuntu mwarya babiri babisangira inzu ba muri umwe babiri bayo no ndoro kuna muno tsikari yenda madam arahama kaze kongo urumva ushaka umugore kabisa cyane ko nakunda no kuryama urumva rero ntabwo igitanda wagomba kukigira imva kandi ugikora oya nzashaka umugore nzashaka umugore ariko ntaga ni nona cyakora umwaka utanda atangira gushaka umukobwa dukundana ubwo abakobwa ahubwo batangire bohereze boheze amakandidatire kandidatire zabo ngende ndiba abujuje ibisabwa azuka ku mwana ngo taragiye mu nama reka dusoze Gaddafi we ntagoranye nawe ari ku isoko nanjye ndahari mu ndebe ufite amafaranga ntiwamuca inyuma kereka yamushiranye yagushiranye n'umwana gushaka ku ruhande ariko se ubwo Ese hari umugore uraguha amafaranga kada? Umwe se. Babiri se. Ariko ye. Kadafire gabira bira bakubwira ngo ari ku isoko raga bari burayi. Babiri se ri cyane. None se umaze kuguha menshi yaguha yangaye. Oya nta muntu uramayo nifuza. Oya ugera umaze kugerageza umaze kuguha menshi. Iyo ni ibanga ry'akazi nabwo. None none. Abafite macyata utabakanga. None none ni nakazi. Nese reka nkubaze. Cano yawe yinjiza ngahe ku kwezi? Ndayifite se sha. Barayibye. Hano ku isoko baguhemba ngahe ku kwezi? Nago mpembwa. Ni ibanga ndi. Umukora nabushake. Kandi ndi kukubwiza ukuri. Ese mana uzi ko iyi TV ari ya Philipita? Ndabizi. Oya ndi umukorera bushake nago mpembwa. Bashinze televiziyo ariko ayikuye. Mwagiye mureka umugome afatanije na Melody reka dusoreze ahangaha rero bashimire cyane Rocky na Gaddafi ndetse n'abandi bose twabanye muri iki kiganiro namwe mwakoze kudukurikirana Sunday Choice Live nakagaruka ubwo mugende mukore subscribe ku Kagoroba TV kuri Rocky Kimomo News no kuri Rocky Entertainment haba hariho ibintu byinshi byiza cyane yaritwa Philipita rero naho ubutaho ushaka amafoto meza wajya kwifotoza muri DD Studio
Nimero yabo ni 0788517139 bakorera mu mujyi kwa Ndamage. Ushaka ko bagufatira n'amavideo yabari ubukwe n'amaniversaire birakunda, wagura n'ibikoresho byinshi ukeneye ku mukamezi.com. Yes. Ubwo rero mugende murebe izo filime, munagura ibyo bikoresho mukeneye ku mukamezi.com. Undi mukomeze mushyigikire abasore banyu, twese twiterere imbere na mutima mubi. Ciao.